yagize ati muramenye imyigaragambyo bahise bayiburizamo ngo bari babaze bari bamaze kubona makuru yuko umwanzi ngo ribubinjirire agakora ishyano bari bamaze kubona makuru yuko M23 ngo mu gihe baraba binjiye mu muhanda bagiye kwigaragambya tayari nagira ngo mbugisha bari guhamagara Shisekedi Nawe agiye kwishakira imbunda zo kugira ngo aze kurasa abaturage be n'abandi ntari buze kugura ariko Africa we are still on underground. I don't know how I can call this. Tekinike bahise bifashishije kugira ngo abaturage bataza kubutsa kibatsi cy'umururo mwabatindi mwe mushimishwa no gushyingura gusa bene wacu bashiki bacu abagore bacu n'abana banyu bacu ariko ni bahise bagira bati ubu bwikenye mu buramenye yuko bwakozwe n'u Rwanda. Mwaramutse murakomeye mwebwe mukomeje gukurikira Sound of Muhabura mumeze neza kandi mu bice bitandukanye mudukurikiye muherereyemo hari abankurikiye bari imbere mu Rwanda hakaba namwe mu nkurikiye muri hanze y'igihugu cy'u Rwanda mbikuye ku mutima reka mbashimire mwabibonye uko tugiye kuzura ibihumbi rwose 55 turabura abantu 100 ntago bashyitse ni mu bikore turara tubyuje uno munsi ndabashimiye nizere ko mumeze neza ntitayeho muherereye so nitwa Rugamba tugiye kubana mu mboni mu karere imboni mu karere yacu ni imboni mu karere y'iki gitondo irimo amakuru ababaje cyangwa se n'imboni mu karere ibyukiyemo mu byukuri amakuru ababaje ntabwo ari amakuru ababaje gusa n'ameza arimo wenda reka mba ariko mbivuga kuko murabizi yuko tubana nyine mu byiza n'ibibi tubana mu makuru meza n'amakuru mabi hose ubwo byose tugenda tuvanga niko ubuzima buhagaze. Mu makuru yacu y'iki gitondo turaza kwerekeza ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo i Kinshasa imfungwa zisaga 70 zirashwe mu cyico n'igisirikare cya Congo cyoherejwe ubwo zageragezaga gutoroka. Ni gereza ya Makara ni imwe mu magereza mabi ngo ni kumwe mu kuzimu gushobora kuba kuri iyi si ni zimwe muri gereza bivuga yuko abagororwa barimo reka nkoresha iyo mvugo ariko babayeho nabi cyane bari mu buzima bubi mbese donc ni gereza imwe ngo muri gereza mbi nkuko bivugwa turaza kwerekeza turebe rero uko bimeze zarashwe byo byarangiye ndafite amashusho hano ari sensitive cyane sinzi ko kuyatamutsa kuri urubuga hari nta n'icyo byenda kubamarira kubona imirambo ivirirana harimo igice kinini cy'abagore bari bafungiye muri gereza n'amashusho yabo arahari barimo barasambanywa barafatwa ku ngufu ngiyo Kongo ni bibereye Makara turatera intambwe nkeya tuza mu burasirazuba bwa Kongo ni Goma hari umuhango wo gushyingura abantu bagera kuri 200 bazize intambara iri mu burasirazuba bwa Kongo. Uyu mugabo utegeka Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Tshisekedi Tshilombo ibi bibazo byose biri kuba mu gihugu cye biri kuba dahari yewe nuwo yaragije guverinema ni Judith Suminwa Tuluka nawe ntabwo ahari ubwo igihugu cyasigaye mu buko yaba ba Patrick Muyaya igihugu cyasigaye mu buko yaba ba Ndjeke Kaiko naba bagiye batandukanye ubwo wenda nabo ba Constant Mutamba ubu nibo bari kugikoza icyo bashatse ubwo turaza kureba nyiri umusaruro bifite naho byenda kwerekeza Goma rero impamvu nari mbabwiye ngo turaza gutera intambwe nkeya tuzi twerekeza Goma hagiye gushyingurwa abantu bagera kuri 200 bazize intambara Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ntijaka yuko byitwa ukundi kuntu ko ariko kose aba bantu ngo bishwe n'u Rwanda turaza kwinjiza mu imboni turebe iyi Repubulika ya Demokarasi ya Kongo namaze kubera ku buryo ari igihugu kimeze nk'icyambaye ubusa cyangwa kidafite nyiracyo mu bijyanye n'ubutegetsi n'ubuyobozi benshi bararakaye harabanshinje gukoresha amarangamutima harabanshinje gukoresha imvugo wenda zikakaye simbizi ariko bwo ngimagira ngo twisangirire ibitekerezo kuko ni kimwe mu bihugu bya Afrika abantu bapfa like bapfa nabi kuruta uko ibikoko bishobora kuba bipfa ntibigire kirengera inyamaswa turaziga tukazica tukazirya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo abantu bica abandi batenda kuba uretse ko ari naho babarya da nari ngiye kubeshya ari naho babarya amaburushete mwarabibonye ariko the way ikiremwa umuntu gifa ku butaka bwa Kongo ubwabyo biri
biri mu murongo bitakabaye bibamwe so hirya no hino ubwicanyi burakorwa ariko ubwicanyi bukorwa ukinchasa hari ubwicanyi bukorwa na leta mumbabarire si ugushinja leta ya Kongo ubwicanyi aba nimuza kuri buryo zirumfungwa zishwe muri gereza ya Makara zari zigerageje gutoroka gereza irimo ibihumbi 15 nibura abagabo n'abagore nibura ngo igereza ubundi ubushobozi bwayo bajya kuyubaka nuko yari yemerewe kwakira abantu 1500 irimo ubucucike namwe muze kumva irimo ibihumbi nibura 15 imfungwa zigera ku bihumbi 4 rero zigize gutya zite turayitoroka amini imfungwa zigera ku zirarenga muri 100 kuko 100 hafi 200 barenga igihumbi bari bagerageje gutoroka niko umuntu yakora mathematical estimation 70 bahita barasa mu kico bose hasi abagore ku mpande barasambanye gereza yemerewe guhostinga kwakira ibihumbi igihumbi na 500 igihe yakira ibihumbi 15 muri ibi bihumbi 15 nibura ibihumbi 4 n'abasirikari ba Republika ya Demokarasi ya Kongo so iyo ni Kongo rero nubundi kiri kugira kubwicanye ubundi reka mbabwire nti muri uzi ko na makuru tuyamenye muri kitondo cy'a breaking news na makuru mashya Kinshasa uyu Patrick Muyaya niwe mbonye utekinika imvugo ariko yabuze uko agobeka mu Rwanda ariko bari bubigerageze uraza kumva Fendefe ko batari buze kuvuga yuko hari u Rwanda rwari rugize ngo rugerageze guturukisha ziriya mfungwa z'abanyekongo byanga bikunda bundi raporo nk'iyi ngiyi irimo grave nk'iyi irimo ibintu sensitivity ingana gutya ntabwo Kinshasa iyo bayikoze u Rwanda biruzemo RDF ntibayishyiremo ku bwabo ahari nabonye kwiriya raporo ibituzuye I think so kubgabo maybe iri ya raporo ibituzuye mu mboni yabo nibyo rero tugiye kubyuka tureba uko bimeze cyangwa tugiye kubyukiramwo tureba uko bihagaze mwabonye ku munsi wejo ngira ngo namasaha agiye kuzura hafi 48 ubwo inteko rusange yabagize inteko ishinga inteko zishinga amategeko mu karere k'ibiyaga bigari ubwo bahuraga Republika ya Demokarasi ya Kongo Ivode senateri Ivode Uwizeyimana bamwandagaje hari niko nabivuga bavuga yuko costume yari yambaye ikote yari yambaye ari ryo yaguze mu mafaranga y'amajurano ya mibano ye ngo Rwanda ngo rwibye mu mabuye ya Kongo narababwiye ngo abantu mwagiye munchinja maranga mutima sinzi ubunge nabuze imvugo ira proprie nabivugamo Intumwa zirahuye ibihugu byohereje intumwa zigiye guhura mu buryo bw'akazi aho kugira ngo ibihugu birenga 7 byahuriye ku meza y'ibiganiro havemo igihugu kimwe kugira ngo batege amatwi bagenzi babo bajunjura ikindi gihugu bashangara nguhangara bashaka kurwana Ifode senateri warugiye uhagarariye u Rwanda muri kiriya gikorwa rwose nuko yabaye umugabo w'umudiplomate muzima hari yari kwikura ikote nawe akarwana tekereza wicaye imbere y'abanyacyubahiro iryo ko tuguza ahubwo ari dusubiza n'iryo mwatwibye mu mabuye n'iri jurano mwari guze mu mafaranga mwibye iwacu uyu numwe mu banda ndaturaze kubyinjiramo turebe ni intumwa yari ijagarariye Republika ya Demokarasi ya Kongo abizindi intumwa zari zihuye abasenateri n'abadepite habayeho kumera nk'abaterana amagambo n'uvuga ngo ubundi hantu muturegetse wa Kongo ahuriye n'u Rwanda we ibyo baba bifuza ubundi nuko hari abanyarwanda babatenguha zino ntumwe zibazagiye zihagarira u Rwanda birangira wenda babatengushye ariko icyo baba bifuza ntimwigeze kubona ahantu bigeze gushaka ku Rwanda bashaka kwinjira ahantu Perezida Kagame yari ari ngo bashake kumera nk'abamugirira nabi bakaza gusanga umutekano we ucunzwe n'urwego rurenze rumwe anyways ibyo byose nibyo turi buze guhurizaho ibi biri kuvundagurana mu burasirazuba bwa Kongo na Kinshasa nibimeze ntiburi kwikira kabiri urwo Rwanda bari kugira ko izumfu zabo banyekongo biciwe mu ntambara urwo Rwanda bari kuvuma stile ntirurahagarara Perezida Paul Kagame ari muri Indonesia nabonaga ari mu banyacyubahiro bari kuvuga uko Afrika na Indonesia mu mushinga cyangwa mu masezerano arimo miliyaridi zirenga hafi muri nabonaga niba ari 3,300 z'amadolari leta zunze ubumwe za Amerika Afrika na Indonesia bigiye kwiga exchanging bigiye guhuriramo muri iyo mishinga irimo n'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro Kongo yirirwa yikarata ko bafite amabuye menshi byo turabizi barayafite ariko bitewe no kutagira umurongo ngenderwa wo gucukura amabuye gukandagiza ibirenge ahantu nk'ariya biragoye mu gusoza ya makuru yacu iki gihugu njye mbabwira njye mbona ni ibitekerezo byanjye mbona ko cyambaye ubusa mu bijyanye n'ubutegetsi
reka niyo kuvuga ngo gifite abategetsi babaringa turabita bahari ariko badashoboye nitwita baringa turaba tugiye gutukana ibyo tubireke barahari bari mu myanya runaka ariko badashoboye abari mu gisirikari barafite imbaraga nkiza abasivili abari muri ministeri barafite imbaraga nkiza abantu bayobye kariyera hari niko nabivuga nicyo gihugu cyonyine gifite ministers ibibazo byabo byanze bavuga yuko byatewe n'ikindi gihugu Rwanda so rero niyo ngiye mbabwira ngo nimuza gushaka kunungwanya kuri ibi bintu mba ndi kuvuga mwe muzajye mu maproof bavuge ngo ariko nibura urabura nka Constant Mutamba yarigeze kuza gakora ibintu bizima gutya tubyite gutya uya amazi giye mu rugamba amazi giye mu nkundura ngo zo gutwara Rwanda muri ICC amazi giye ngo mukwegeranye ibimenyetso byo gushaka uburyo ngo Rwanda barutwara muri ICC igihugu cy'ubuso 26,338 kilometero kare nimujya ku ikarita muraza gukumirwa nabonye kiba kitagaragaraho neza u Rwanda Kongo ati byaranze kirya gihugu nicyo cyafasha uburengerazuba bwacu amajyepfo amajyaruguru Kongo ikikijwe n'ibihugu niba nibuka neza ngira ngo ni 9 muri ibyo bihugu 9 byose yego harimo ibirusha ubukungu u Rwanda GDP yabyiri hejuru ugereranyije n'u Rwanda ngira ngo Brazzaville menye turi imbere nibindi ntari kwibuka neza ariko nituza kureba umuvuduko iterambere ririho muri ibyo bihugu 9 byose turasanga u Rwanda ruri on top Kongo rero urumva yabonye turufu nzize kwifashisha mu buyobozi bwayo mu butegetsi bwayo manda ya mbere twabonye ko yarangiye kwa Tshisekedi manda ya kabiri rero nayo bayitangiye muri ubu buryo bw'ubu niba ndabwita uburiganya sinzi ikinyarwanda kiza wenda ndaza kubivugamo hanyuma rero muri aya makuru yacu y'iki gitondo ubwo murantiza ibitekerezo donc murantiza imbaraga rwose kuko ndazikeneye cyangwa se ndabakeneye kugira ngo tuze kubana muri aya makuru yacu so abafatanyabikorwa mwifuza twinjiye mu gihe cy'amafaranga abafatanyabikorwa bifuza gukorana natwe mu bijyanye no kumenyekanisha ibikorwa byanyu kubyamamaza murampamagara kuri 0783 99 61 614 ariko niba munapfa na buriya mujye mumana ku mafaranga mwababyeyi mwe so si byose mwamubona kuba nava ku rwego hanjya kurundi mu bijyanye no gutunga ubutunzi ari cyo byabatwara so mumpamagare rero mumpakazi mbayamamarize cyangwa se menyekanisha ibikorwa byanyu mbonereho nsuhuza umugabo witwa Revera Ntambabazi Jean Baptiste mubwiriza butumwa umuntu ufite ubuhanga mu bijyanye no gusobanurira abantu bijyanye n'inzozi nizere ko uyu mubyeyi nawe ameze neza n'umwe mu bakurikira Sound of Muhabura cyane wanishimiye izina twafashe si Sound of Muhabura ko mutambwiye how iri zina twimukiyeho murabona rimeze guterera tugeza ese murabona bihagaze bite ubwo muraza no kumbwira so reka rero twanzike twinjire mu makuru yacu nibura ni amakuru mwese muri kuyabona ku bitangaza makuru bitandukanye Susurise mfite aha iragira iti imfungwa zibarirwa muri mirongo zarashwe mu kico izindi zibarirwa mu magana zirakomereka ubwo zagiragezaga guturuka gereza nkuru ya Makara ni gereza iherereye ikinchasa nakubwiye ko ari gereza ifite ubushobozi bwo guhakira nibura imfungwa 1,500 kugeza ubu tuvugana imibare ivuga yuko nibura harimo imfungwa 1,015 benshi mu bashyirwa muri ribohero ngo ribi cyane rijye kumera nka Guantanamo ya gereza mwagiye mwumva bita Guantanamo iri mu magereza mabi cyane kuri ubu butaka dutuye bivuga yuko benshi barimo ari imbohe ariko zagiye zirubanurwa mu gisirikare cya Kongo ngo ziyinga ibihumbi bine ibyo bihumbi bine by'aba basirikari ba Kongo bafungiye muri Makara n'aba bagiye bakekwaho gukorana na M23 bamwe muri bo n'aba bagiye bafatirwa igoma mu bikorwa by'amabandi kwiba kwica no gufata ku ngufu abandi n'abagiye bakekwaho ubugambanyi gushaka kugirira nabi Tshisekedi no gukuraho ubutegetsi bwe harimo urwo ruvange dufata iyo gereza ifite ubushobozi bwo kwakira abantu 1,500 ikaba ifite 1,015 wumva ubuzima burimo icyo ni kimwe ariko ibi sintekereza ko ari ikintu bibwiye Tshisekedi na kanagato uyu muhungu w'umucuruzi ibyo ntisintekereza ko ari ikintu bimubwiye uyu nyiri cyubahiro utegeka Kongo umugabo ukuriye mu miryango y'abacuruzi benshi baranavuga ngo Tshisekedi impamvu muna ibintu bitageze ikintu bimubwiye n'iki na gito uyu mwene Etienne Tshisekedi ise niwe muntu ngo wari ufite potentiality yo kuba abaye umutegetsi yari cyo amarira Kongo kuko numwe mu bagabo barwanyije akarengane
numwe mu bagabo banze igisuzuguro Kongo ngo yari ifite imbere y'amahanga biri no mu bintu byatumaga bizira umunsi kundi kuvuga kuva ku bwa General Mobutu Sese Seko ku Marshal ngo baramuzengerezaga kubera yuko babonaga afite potential yo kumva Kongo yaba stronger cyaba igihugu gikomeye ku ruhando mpuzamahanga kizewe n'umutungo kamere wacyo ngo ntukomeze kugaragaza ugati biri mu bintu buriya ngo se wakize ubundi abantu bavuga yuko Tshisekedi nase uretse isura bahuriyeho ibindi byose ngo baratandukanye ni naho abantu bagize bati uyu musaza nuko bitakunda bibaye ngombwa akazuka akagaruka ashobora kuza kumirwa kifata ku munwe iby'umuhungu we ari gukora mbese muri make y'umuhungu we ngo yatengushye se niko nuko bivuga ibi ni bivugo anyways kurundi ruhande rero ikintu gikomeye cyane abantu bagarutseho ni uburyo ki ubaye suspect kumukeka gusa ajyanwa ahantu habi ku buryo nyine bizera ngo nta kantu na gato ko kubangamira ubutegetsi bwa Tshisekedi gahari mwabonye bari abantu byavugaga yuko bagiye guhirika ubutegetsi ubu bari kubifuza bari kubifuza amafaranga bagomba niba turabyita ikiguzi niba turabyita ruswa kugira ngo bababere nyine ngende buze ukuntu iyo nyite yayo mafaranga nayita urumva bakekwaho icyaha cyo kugambanira igihugu no gushaka gukuraho ubutegetsi ibyo babivuyeho noneho bari kubishakira mu amafaranga bahari abacuruze wibuke bamwe uriya mugabo wishwe ngira ngo yacuruzaga mu bihano ku butaka bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika uyu Malanga Precious Malanga zina nari nige bagiye hashizaga yacu yari umucuruzi wo mubuye acuruzanye n'abanyamerika mubuye agaciro ni igisobanuro cyiza cyuko riri yatsinde bari binjiranye mu gatego bari bamupangiye barafite amafaranga menshi kinsha se rero ngo bari kubashakamo amafaranga y'umurengera anyways ibyo rero ni biri kugaragariza abantu buryo ki kandi ibi bintu ni mureke tubiganireho ndaze no gukenera ibitekerezo byanyu turaza kureba kuva manda ya mbere 2019 Tshisekedi agira ku butegetsi hari bihugu yagiye agerageza gukorana nabyo birimo n'u Rwanda hari n'amasezerano buriya yaresinywe hagati y'u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kuyashyira mu bikorwa byarananiranye cyangwa ntago byakunze icyo ni kimwe Tshisekedi cyakora habera imfura atanga ukuri ku y'ibintu bipfa hita vuga aho byapfiriye we nyine ntabwo ari muri baba diplomate cyangwa se baba president wenda bagira ikinyoma ngo bagire confidential cyane ibintu bye nibipfuye byose ubundi tuba tubizi nuko ntacyo tuba twenda kubihindura yivugiye yuko abaturage ba Wazalendo bamushyize igitutu kuko bagiye gukorana n'u Rwanda nese mwebwe nta kantu muri kumvamo ibi yarabivuze ntago ari amagambo yanjye yavuze ko nyuma yuko abaturage bamushyizeho igisa n'igitutu yisanze amahitamo asigaranye arayahe arayo kureka amasezerano yari yagiranye n'u Rwanda mu nyungu za Kongo n'u Rwanda mu buryo mwe cyangwa ubundi tekiniki isigaye ikaba iyo kuyoboka no kumvira abaturage bitwa abagwazarendo None se niba mumaze iminsi mudukurikira duhuza ibitekerezo Wazalendo twaje kubona ko ari iki Wazalendo egarishana kwijana FDLR interahamwe ubu naba abanyarwanda bagiye yo ideologically bakanga guhinduka bagakomeza kwiyumvira yuko ari wenda ba rubandanya mwinshi sinzi ko ndaza kubyita mu mbabarezi numvugo iyo nzigezeho kenshi nyobera guko ndabivuga ko biba bigoye ariko niba ideologically dufite abanyarwanda bagiye muri Congo bamwe bagatsimbarara bakayigisha bakayicengeza deje kugenda ikagira no mu butegetsi bw'umukuru w'igihugu byaho umugisha dufitemo wenda benshi reka ne kuvuga bake dufitemo benshi bavuye muri bari abanyarwanda bakayemera ko kubona ko ibintu byo kubundabunda mu mashyamba no kwigwa iyo no kujya mu butegetsi bw'ikindi gihugu bakoreshwa nk'ibikoresho ibyo babihaze bari kuri kibi baritahira iyo ideologie genocide bayisiga hari ivangura bwo kubarisiga hari yabaravuga ati reka dusanga abandi banyarwanda bene wacu dukomeza inzira twubake igihugu dukomeza urugendo ariko rero uko guhindura intekerezo rw'inzira yaratangiye za 2021 kubana neza n'u Rwanda bakagirana imishinga yungura ibihugu byombi ati Wazalendo yarambuje bambwiye ko bidashoboka ndabumvira rero Wazalendo niba biri kubagora umushobora kuvuga ati rugamba nawe uri kuremereza ibintu uri no kuremarema guterateranya iyi Wazalendo ivuka ryayo bishingiye ku mugabo bita Justin Bitakwila uyu ni depite mu nteko ishinga amategeko ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo biri mu biganza ivuka ryayo iremwa ryayo kugira imbaraga kwayo biri mu biganza by'uriya mugabo muze kubihuza ubwo ndagira ngo mbahurize ibintu mwumva uburemere bwabyo niba Wazalendo iri mu biganza by'uriya mugabo Justin Bitakwila yigambye ko ari we wagize uruhare rukomeye mu kugira ngo Paul Kagame ashwane na nini wari inshuti ye n'uwari umuvandimwe we Tshisekedi utegeka Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndagira ngo mbumvishe abantu bisobanutse mutaze gusigara muri confusion ati none se abo Wazalendo ko twumvise arimo abantu b'amabandi abantu dushaka iyo bakomotse tukanahabura ushaka kubyemera neza uraza gusanga ko ni FDLR nyine yahindura ibizina abahanga babigaragaza barabigaragaza cyangwa se hari uburyo babihuza nyine kumva ko biri kiriya twajya no kunkomoko yayo uburyo yavutse uburyo yatijwe imbaraga
ujiste bitakwira twamubona noneho n'urwango rweruye yiwaza rero noneho niyo yeruye iri mu bwicanyi bukorerwa bwoko bw'abatutsi ku butaka bwa Kongo meme haba muri Kivu ya ruguru no muri Sud Kivu wazarindo yareruye ibi bice byose niri kwataka niyo iri ku ruhembe ni nk'umwana nyine w'icincaza kuba rero yaravukiye mu biganza bya Justice bitakwira Justice yigamba ko ari we wavugize ati mayimayi nize yicabanye murenge Justice bigamba ko ari we wateranyije Perezida Paul Kagame na Tshisekedi ngo umubano wari utangiye uhita usubira hasi ibyo biraza guhita bitanga igisobanuro neza cy'icyo wazarindo aho yakuye imbaraga zibwira Tshisekedi ngo ntidushaka umubano ugirana n'u Rwanda never ntibizanakunda umubano warapfuye mwarabibonye dore uko binameze mwese minini muri kubibona ibi bintu nana makabya nkuru mwe ni muri kubibona murabyita makabya nkuru mushingiye hehe wenda mwumje kubyita makabya nkuru so mu ijambo rimwe rero nibi bintu bimeze gutyo koko ntabwo wazarendo yari ifite imbaraga zo kumanipira Tshisekedi ngo areke ibihe byiza yaratangiye kwinjiramo n'u Rwanda yayumvire iyo baza kuba abaturage ba Kongo basanzwe iyo baza kuba ari abandi bantu badafite indi nyungu iyo baza kuba abaturage ba Kongo bari kuvuga ngo inyungu igiye amasezerano agiye kuba hagati y'u Rwanda n'igihugu cyacu Kongo twese azatwungukira hari imidugudu dutangiye kubona muri iki gihugu kigira umutekano tuzajya guturayo muri yo mu cyangwa ubundi u Rwanda rwari rwatanze ubutaka ugomba kujyaho imidugudu y'abanyekongo ayo masezerano yarapfuye umuntu wenyine biriya bintu bitari bifite akamaro ni FDL n'intera hamwe kuko abanze kwinjira mu mahoro bashaka kwinjira barwanya bakuyeho n'ubutegetsi nibo bantu bonyine bari bafite ubuhanga n'ubushobozi bwo kubwira Tshisekedi ngo ibyo bintu nta nyungu irimo witonde ariko ntago ari wazarendo yagize imbaraga icyagize imbaraga ni Justice bitakwira wabwiye turekare n'ubu inshuti na Perezida Kagame Kongo yacu iri buze guhombo iriya mugabo ni umuhanga wendeje gutya na gutya nta wamenye nawe akamwereka ABCD Tshisekedi rero nawe mu mbaraga ze nk'umutegetsi wa Kongo ko twamubonye imbaraga afite mu mitegekere ye icyo yakoze ni kiriya rero ibindi ntimuze kumbaza sinzi niba hano abantu mbasobanuriye neza mu ijambo rimwe aka kanya tuvugana Tshisekedi ari mu Bushinwa muze gusura urukuta rwe rwa X muze gutsura presidency y'Kinshasa murebe ko hari ikiniri buze kuvuga kuri buri yabwicanye bukozwe n'aba basirikare b'ino Republika ya Demokarasi ya Kongo bishe imfungo zingana kuri mbonye Patrick Muyayaza kubwira abanyekongo ngo buryo ngo imfungo zo muri makara zari zigerageje gutoroka bahita babashora mu mututu w'imbunda babashyira hasi bose ariko Kongo ubwayo I told you since before Tshisekedi ntago turabyita kumurenganya ahubwo yanze kurekura ngo avuge ko imbaraga zatari zo gutwara Kongo mu buryo bumwe cyangwa ubundi nkuko we yigamba yuko azayigeza ahantu hazima sinzi niba afite n'ikirekezo yende kugezaho Kongo ubu ari mu Bushinwa yagiye kwiyakira izindi ndege z'intambara zifasha za Sukhoi sha no kuzagira akagura hariya Kongo niragura F-16 abantu mubizi neza muze kumbwira Kongo ishora ko yaramaze kwinjiza F-16 kuko buriya zino za Sukhoi 25 hari na za Sukhoi 41 ngira ngo ariko ngo F-16 nayo ni Sukhoi wenda we n'umwana kuri F-16 Sukhoi n'umwana kuri yes Sukhoi n'umwana pari raporo ya F-16 ariko amakuru nuko ashobora kuba nazo yaramaze kuzinjiza kubijyanye no gukomeza kwitegura urugamba hari ibintu rero Tshisekedi uyu mugabo ari mu mabara abiri mu buryo nge mbibona nge ngiye ni ibitekerezo byanjye bwite icyambere mbona ko ari mu ibara ryo kuba kano kanyotera kano mashiba mukomeri yatambutse muri abaturage ba Kinshasa no mu bindi bice bitandukanye ubwabyo biraryoha kiracyubahiro ari amashi ca kuri red carpet n'ibindi nk'ibyo cyakabiri ibiva mushinje bitewe n'uburyo impfu nkizi amaskandara ba mu gihugu cye bikarangira pe ubwicanye abasirikare be bakahora imitutu mu baturage bakabarasaga tevuga turabona byatewe n'u Rwanda abasirikare be bagasambanya abagore turabona u Rwanda rwabigize mu ruhare ibi abantu bakavuga yuko ari ugukomeza kwikingiriza u Rwanda kuko bamutiza umurindi n'imbaraga kandi bihugu byo muri West bibifitemo uruhare rukomeye no kuboko kuko iyo tubonye uburyo byakomeje kuvuga ngo u Rwanda ni rwo rurahari urabona u Rwanda so ibi biri very clear yuko bo bamutiza ibijyanye no kwifashisha runo rukuta rw'izina u Rwanda agakomeza kikora ibyo akora ku butaka bwa Kongo China ni umufatanyabikorwa mu bijyanye n'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro byo biri obvious biri clear biragaragarira buri wese icyo si cyo gikomeye cyane ahubwo igikomeye abantu baribaza ngo consistency sustainability y'imitegekere ya Tshisekedi iranganite nge nk'umusesengura makuru ureba ibihe byahise aho turi naho tuzajya mbona ko buriya hari n'amahirwe menshi yuko Tshisekedi ashobora gukubita aza kuzakubita indi manda ya gatatu mbibabwiriye ahangaha hatabaye impinduka idasanzwe muri Kongo nta zinda kuba donge reka twe kubeshya muri Kongo nta mpinduka mbona zinda kuba kakanya zatuma Tshisekedi ava ku butegetsi
izo ntazo nushaka kumburanya ngo rugamba ngo ndabona rizi nawe uraza kutubwira ibyo nibitekerezo byanjye bwite bidakuriye ibyanyu igishoboka cyonyine impinduka zishobora gutuma Tshisekedi ava ku butegetsi ni ziri hanze ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ryari ni mu gihe abagabo bamuteretse ku butegetsi abagabo bamwifashije gutya bakambwira ati wowe komeza uvuga u Rwanda wowe komeza uzana u Rwanda mu bibazo byawe natwe turi batukwere tugusunika nibyo tu dutwara Kongo bijye mu ndege bijye komeza nyine u Rwanda reka rukomeze rubu Rwanda kugira ubwo aba bantu tugiye kubyinjiramo bagiye gushyingurwa igoma bivuga ko ari ubwicanyi bwa mbere statement ziravuga yuko ari abapfiriye mu ntambara ariko iyo ntambara yose bahise bafata barero bavuga ku Rwanda rubifitemo uruhare ariko nari nkubwiye ngo kuva ku butegetsi bwa Tshisekedi gisimshaka ko abuvaho cyangwa bugumaho byo yabugomaho yabuvaho wenda maze gihe ni mara mirimbanira ko cyangwa nifuza ko twakagize amahoro mu karere kuko uyu mugabo we bigaragara ko atayashaka yavuga ngo intambara kuva kuwa mbere intambara kuwa kabiri nzatera u Rwanda kuwa gatatu naguze izindi munda kuwa kane ntituri bwicare mu biganiro kigaragara no mugabo ntashaka amahoro ndabeshye se niho nshobora kwisanga mu murongo wo kwifuza ngo mana wadukije no muntu kadundi muntu ushaka amahoro ariko cyo giye ninge kubyifuza nkabishimangira ndaba natangiye ku muturage warenza mahame ku muturage w'igihugu kimwe wende ndo wakarere yego ariko nabandagiye kwinjira mu mitegekerwe y'ikindi gihugu ariko ibyo nshobora no kubirenga ibitekerezo byanjye bikagira biti ko dushaka amahoro tukaba dufite umugabo we werekane ko dashaka amahoro ashaka intambara gusa turamukizwa n'iki ubwo ni imana yo mwijuru urusasu rwo sinzi kuko kanukanye hari umuntu ufite ubushobozi bwo gukura Tshisekedi mu nzira akoresheje urusasu na ariko narimbabwiye ngo umuntu wenyine watuma wakoma mu nkokoro no mugabo n'ubu butegetsi bwe AFC bita ubutegetsi bw'ikibi ati ko nabo mbona biri kubasaba imbaraga z'umurehengera kugira ngo babutekinge down umuntu wenyine ufite kumunyeganyiza ni ibihugu by'uburengerazuba murasanga America France UK n'abataliyani abashinwa bo biriya bintu nibajye babijyemo ntago ari deal zabo ziba zibarebe atindeho cyangwa rorere nanava mu nzira n'uzaza abashinwa bazakurana neza ubundi ibihugu niho bibera kaga Tshisekedi baramukomera amashinaza nabaka imbunda abashinwa barazimu nabaka indege z'intambara barazimu ntaje no mu Rusiya barazimu bara making a sure ngo amubwire natwe dushaka ikintu cyose turi kuyabona icyo nicyo kintu cy'ambere bari abagabo bo bakeneye ibindi bubabaza ibindi wibakereza ubabaza ntago biba anyways niba rero ibyo bitabareba cyane we ibyo bifuzamwo barabimuha agaruke mu gihugu cye nabo baze gutwara ibyo bumvikanye ariko bari kuri calibre yuko ntava avuye mu nzira n'undi wese waza bakorana ubu se nitujye mu matware ye 2023 iri kugenzura ibikorwa byose ntibijye imbere hagati y'ano makompanyi y'abashinwa n'amakompanyi y'abanyaburayi n'abandi batandukanye bafite ibikorwa byabo hano ku butaka bwa Kongo ikintu cyababaje abantu n'ukuvuga ngo Kongo twarabibonye kuri mu bibazo Kongo twarabibonye yuko tekinike ifite ari ugushinja u Rwanda yuko u Rwanda ari rwo ruri gukomeza kwica ibintu ariko se bizaba kugeza ryari njye mbasubize ngo bizaba kugeza igihe ibi bihugu by'uburengerazuba bifite uruhare muri ibi bibazo byacu hari bizanyirwa ariko se kirari cyo ntacyo the only techniques ntuze kungurumbaza ngo umuntu azavahe umuntu twabona gushobora gusevinga Repubulika ya Demokarasi ya Kongo niyo 2023 Alliance Fleuve Congo ariko nayo yaje kuba nk'iturufu izakomeza gukinishwa muri ibi bibazo bya Kongo kuyisubiza inyuma kuyigora kuyigabaho ibitero by'abantu barenze umwe ubu ngubu kano kanya Kenya ifite abaturage boboherejwe yo Kenya yo ya deployinze abandi basirikare bagiye kwifatikanya na MONUSCO natwe ubwacu na karere nabonye tutazi icyo dushaka buri muntu wese aribaza ati nk'uyu president William Ruto aritse aba bahungu be baje muri Kongo kumara iki mwabonye buriye abaturage bari bafite gahunda yo kwigaragambya ejo reka mbabwire hari hari amakuru yuko ejo abaturage ba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bagomba gukorana bakazi gumba bakaza kwamagana bakaza gukora imyigaragambyo yo kwamagana abantu bahungu n'abakobwa bavuye i Nairobi baje muri Kenya baje ku butaka bwa Kongo ngo mu butumwa bwo kugorora amahoro muri MONUSCO hariyo mbabwire ngo ngiyewe ino reka tuvugisha ukuri turi abanyafrika twebwe twabaye insina ngufi ya pe turaciriritse mumbabarire abanyiri cyubahiro wacu wenda bamwe muri bo baragerageza kugira ngo barwanire Afrika mu president Kagame ari mu nama yo hano muri Indonesia bya ni ibikorwa byo kugira ngo Afrika igiraho ivigiraho igera kuko niba ari ibikorwa byizanira ubukungu ku meza yacu murumva nabagerageza Tshisekedi nawe yagiye kwishakira imbunda zo kugira ngo aze kurasa abaturage be nabandi ntari buze kugira ariko Afrika we are still on underground I don't know how I can call this abaturage baje kwamagana bene wabo b'abanyafrika nyamara ntibigeze bakora imyigaragambyo yo kwamagana bari abasirikare bo muri Brazil ariko
maganzwa ndabarenganye none se iyi Kenya deployinze abasirikare muri Congo ngo baje kugarura amahoro abari bari muri Alliance Fleuve Congo bo bakoze iki abaturage rero bari bagiye kuza kwigaragambiriza igomejo uno guverineri w'Igoma ni uyobora uno mugi wa Goma capitale ya Eastern DRC yagize ati muramenye imyigaragambyo bahise bayiburizamo ngo bari bamaze kubona amakuru yuko umwanzi ngo ribubinjirire agakurishyano bari bamaze kubona makuru yuko M23 ngo mu gihe baraba binjiye mu muhanda bagiye kwigaragambya tayari bahita babivangamo bagakora akantu ni munyumvire Kongo ni Kongo nyine isiga yikanga buri hantu ko hari buze kuva ikibazo none n'ibikorwa byenda gukorwa n'abaturage batangiye kubona ku bwabyo biri bya threat umwanzi ari budufatirana bagezeho mu minsi imbere baratangira no kujya bafunga amasoko ati nta wamenye umwanzi ashobora guca muhano insengero zifungwa ati nta wamenye umwanzi ashobora guca muhano ariko se ntabwo ari Kongo yiremeye ibingibi aba bantu bari kwikanga gutya ni abaturage ba Kongo bari kwanga kwicara ku mezi y'ibiganiro ngo baganire Kongo yabuze ubushobozi muri buri ngone ese reka mbahaga task gatoya what do you think about iyo Rwanda ruza kuba ruta atari pays voisin ya Eastern DRC hari wenda haba hari plan B kuko ino ni plan A kandi iri gusagisidinga kuba ari gukina ino karita ku butaka bwa Kongo ngo hari amasezerano muri 2019 ku bwa Uhuru Kenyatta ngo yarahari yo niba ari ubufatanye niba ari gutabarana hagati ya Kinshasa ubwo nibwo Tshisekedi yaramaze ukwezi kumwe agiye ku butegetsi kuyigobotora rero byarananiranye amasezerano buriya yose nyuma bagomba gushyirwa mu bikorwa no matter what uko wabyemera kose uko wabyanga kose ureba ari amasezerano yarari ariko birarenga 2021 ya CRF na ijyayo barayirukana ijyayo nanicyo imariye Kongo nkuko Kongo yibivuga ariko bari bagerageje kugira icyo bamarira abaturage ba Kongo so aho hose nagira ngo mahuze nkwere ku buryo iyi Republika ya Demokarasi ya Kongo iyo ubwayo idafite amahirwe yo kumenya ngo irafata ikirare kiki ntifite n'amahirwe yo kumenya ngo umukoresha ntiyemerewe gutega amatwi n'uwuhe ushaka wese n'ufite akanya wese arayikoresha Kongo irimo irakoreshwa n'ibihugu bya Afrika wenda nabyo biratumwa simbizi kuko naje gusanga twebwe ubwacu hari sinzi niba dufite ubushobozi ibyo byavaho Kongo ikagaraguza gato n'ibihugu by'Uburayi n'abanyamerika bakiyongeraho Aziya niyo iriturije Aziya nabonye itashaka ku baranifite ariko bariya niyo mpamvu nabonye barye byabo bagatuza nicyo kiza cy'aba banyaziya nubwo tubahora ibintu by'iterabwoba n'izo ntambara ariko se ko tubahora intambara z'iterabwoba ubundi ugira ngo bafite izi bwa koko kumugabane wa Aziya habamo ibintu by'iterabwoba buretse bimwe mu bihugu ntashaka kuvuga amazina bijya kubasombwa no kuba no kubiyenzaho ahubwo amugane ngo babashaka bagira ngo babibire petroli nabwo so ikigaragara rero n'umugabane wa Aziya n'intambara barwana nabo ubwazo n'intambara zaturutse hanze y'umugabane wabo reba ibintu biri kuba muri Israel bataka zino za West Bank za Gaza Strip ni murebe ibyo bakorera kira gitera abahanga bavuga yuko kitakozwe na Hamas hari uburyo bwa technique cyakozwe reba muri Iran ibikunda kuba yo reba za Syria so ibyo byose ni ubihuzuraze gusanga ko Kongo yabaye insina ngufi Kongo irarengana yagize abategetsi babi ubutegetsi bubi ariko abantu niho bagira bati none se ubwo ngubwo igihugu cyose cyarogewe rimwe ku buryo kibura n'umuntu n'uyu n'umwe ufite aka ideoloji kazima gashobora kurokora igihugu ubonetse akagira iyo ideoloji nzima ishobora kuba yasevinga igihugu ahita yitwa umwanzi completely ahita ashinjwa icyaha cyo gukorana n'u Rwanda ahita ashinjwa icyaha cyo kugambanira igihugu amahirwe abasigaranye ni ugukunga akava muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo agatorongera akigendera nyine niyo mahirwe yonyine abasigaye muri Kongo niwo poza Tshisekedi ukavuga ko ibyo ari gukora atari sawa ukavuga ko bari abantu bishwe bitari ngombwa uritwa umugambanyi urahita unitwa yuko ukorana na M23 ariho mbabwira ngengo kuri inshuro Kongo nyine yabaye free yo gukiniramo ziriya karita kuriya nuza kumbaza ngo urabona byarangira ryari bano bantu bo hanze ya Kongo batabishaka reka twicare twige kubana n'iyi virusi y'ibibazo by'urudaca biba mu burasirazuba bwa Kongo kuko si nibona bano bantu b'ibirengezuba banatugiriye imbogo cyangwa imbabazi zo kugira ngo bihagarare kireka ibirombe by'amabuye yabarizwa ku butaka bwa Kongo biri igise kano kanye byose twumva biranyegese biragiye batudutiye ubwoba rero uri kutwereka ko nta mahoro azaza mu karere azaza ryari azacahe azazanwa nande byari hehe nande nyuma y'izi generation zacu wendaho birashoboka ariko kuri generation zacu ndabikurura simbibone ntabyo mbona mu by'ukuri icyo tugomba gukora ubwo nk'abaturage nuko eh
ariko sha abagore barafatwa ku ngufu abagore barafatwa ku ngufu cyane hano muri muri gereza barafatwa ku ngufu n'agahinda n'agahinda abagore barimo barafatwa ku ngufu kandi ubwo ngo bari bafunze so anyway reka reka nze mbumvisha Mirambi irimo hano iteye ubwoba pe abantu imitwe yagurutse yavuyeho iteye ubwoba nagira ngo mbumvishe abantu bari guhamagara Tshisekedi Nous ne sommes pas plus en vie. Nous ne sommes pas plus en vie. Urumva ko barababaye kandi bameze nk'ababa barabatabaze Tshisekedi duti dupfe twicwe gutya amaherezo yo azaba yahe nuza kwibaza amaherezo ariko uribuze kubona ko ayo maherezo yo kwibaza ngo byarangira gute bizagenda gute yo asa nk'aho ari ntayo mu byukuri arasa nk'aho ari ntayo so reka tuve rero kuri igereza ya makara abwo byarangiye turanategereza raporo mu kanya buri azibishinje u Rwanda kuko skandari nk'iyi nabwo ntekereza ko ubutegetsi bw'ikinshasa buraza kureka ngo ugiye ku bitugu bya ibi bintu tubiziranye mu ihangane abanyarwanda uretse ko bitari buze kudutungura cyangwa ngo bitungure ubuyobozi bw'u Rwanda n'ibiremo kabinabaye so reka tuzigoma rero hafi umupaka w'u Rwanda wumva ukuntu biri gusa nyine n'ubundi biba byatangiye igoma hari hari bushingurwe imibiri igera kuri 200 yabahitanywe n'intambara uyu muhango uribuze kwitabirwa n'abakuru b'amadini ubuyobozi bw'iyi protocole rero buvuga yuko ari igikorwa cyiza kubera kuri stade yitwa Unité de Goma iherereye mu mujyi wa Goma rwagati niko mbona gahunda kuri gahunda bihagaze cyangwa se bimeze ariko ibingibi byabaye nyine barabitegura tekinike bahise bifashishije yo kugira ngo abaturage bataza kubotsa kibatsi cy'umuriro ti mwabatindi mwe mushimishwa no gushyingura gusa bene wacu bashiki bacu abagore bacu n'abana banyu bacu ariko ni bahise bagira bati ubu bwicanye mu ramenye yuko bwakozwe n'u Rwanda ati aba bantu bishwe n'intambara ariko ni intambara twari turimo n'u Rwanda iyo rero bamaze gukora mabi icyangwa cyangwa se iyo mabi yakozwe n'ubutegetsi bwa Kinshasa bagahita babikura mu babishakira kazi na ninyito aba bantu bapfuye n'u Rwanda ubwo tayari bo baba bamaze kwitagatifuza imbere y'umuturage bw'imyigaragambyo yindaga kuba bahita bavuga ati ah rero murabona nitwabona uko twinjira mu Rwanda ubwo nyine biba bibaye ibintu bishya bizima babishyize isura nzima cyangwa se izina rizima rituma ibintu bitaremera gutyo ngiyo Repubulika ya Demokarasi ya Congo mu ijambo rimwe niba bano bantu bamaze kuvuga yuko bono bwicanyi nuvuga ngo mu itangazo hagaragazwa igihe aba bantu biciwe bagereka ku Rwanda uruhare rwarwo mukura ubuzima bw'aba bantu uruhare rwo kubura ubuzima umukwa mu Rwanda rufite uruhare mu kubura ubuzima kwa bano baturage nuvuga ngo ni hahandi nyine n'ubundi bagikomeza kuremereza imvugo yuko M23 ari igira uruhare mu mpfu za ariya mu bicwa mu bapfa mu baraswa no mu bandara asira abantu igoma bajya kuyafata bagasanga n'abasirikari nabo bahita babashinja ko ari u Rwanda rwaboheje bafata uwagurishije amasasu bakavuga ko yaragiye kuyagurisha n'u Rwanda nibindi nk'ibyo ngiyo Repubulika ya Demokarasi ya Congo ibyo byose nibyo abantu bari kuvuga bati birakorwa bizaba nyuma ya none bizanakomeza by'igihe kinini ariko insinzi ku ruhande rwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo irasa nkaho ari hafi ya ntayo cyangwa se irasa nkaho ari nkene sibyo ndimo ndabona ni imibiri myinshi pe ni myinshi mu byukuri niho abantu bari kugira bati rero Perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Congo ubundi uretse kwigeza nkana igihe cyari kigeze ngo yumve yuko igihugu cye yagahinduye strategy uburyo ategeka igihugu cye bati yakabaye abihindura
ariko sinzi niba yenda kubihindura kandi abona yuko we ari bwo buryo buri appropriate. Reka tuveho rero ubwo turakurikira uko umuhango uri buze kugenda niba nta greve zishobora kuba zaba hariya mu buryo umwe cyangwa ubundi nabyo twabimenye. Dusoreze kuri aya makuru rero intumwa za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo zashinje senateri Uwizeyimana Evode kwambara kostime yaguzwe mu mabuye yibwe. Sibyo? Biri gutya mu ntangiriro z'icyumweru ahitwa Nijuba hano ni muri Sud Sudan. Cyangwa muri Sudani y'Amajyepfo inama y'ihuriro ry'imitwe y'inteko ishinga amategeko yo mu karere k'ibiyaga bigari ICGLR yitabiriwe n'intumwa za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo aho zongeye kwifashisha uwo mwanya mu guhora bikuru Rwanda bigeza naho zivuga yuko uwari uhagarariye u Rwanda yari yambaye ikote ryaguzwe mu mabuye yibwe muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Uyu ni senateri Uwizeyimana Evode. Niho nababwiye ngo ibingibi bisa no kumwandagaza. Yataza kuba umugabo wihangana hariya yari kwikura karuvati agafatana mu mashati n'abari abantu. Ariko yagezeho arababwira ati bya nidukomeza gutungana gatoki gutya n'imvururu zikajya ngaha mwakaba imuhagarika ibingibi n'ibikomeza gutya. Kuko uburyo babikoragamwo byagaragaraga yuko ari ibintu bisa nkaho birimo agasuzuguro rwose. Inama yagaragarijwe mu raporo igaragaza uko umutekano uhagaze u Rwanda ntibaruzanamwo. Ku Rwanda rw'ibyo ibintu byarabyifashe muri Kamena nibura 2024 ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bavuga yuko aribwo ubundi mu mkwa ngira ngo mu kwa 2023 nibwo banzu yuko ingabo za Kongo aribwo zaciteka zo gukorana n'iyi mitwe y'amabandi yitera bwo banyinyi rariya. Ubwo ni abantu bitwaje intwaro nyine byose barabigaragaza u Rwanda batararuza namwe ariko bumva bagiye kugwa muri esheke kuba bagiye gusoka muri kirya cyumba batihimuye ku Rwanda. Sibyo. Umwe rero mu badepite bari bahagarariye Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mbona babamwita Boniface Kabanda Matanda yavuze yuko ikibazo cy'amakimbirane muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo giterwa n'u Rwanda ko gukomeza gushyigikira cyangwa se gukomeza gushakira igisubizo i Rwanda na Angola ari ugutumwanya. Bati ikibazo kiri mu burasirazuba bwa Kongo giterwa n'u Rwanda kwirirwa rero abakuru ba diplomasi bagira u Rwanda nta n'ugutumwanya. Uyu ni waje ahagarariye Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ariko nababwiraga ngo waroza aba bantu benshi muri bo ashobora kuba atarana karabye. Uyu Boniface Matanda niba ari Matanda ni umugabo mukuru ubona ndabona ndamubona hano ni umugabo mukuru ndamubona none rwose n'uruhara. Ariko kibaza uburyo we aravuga ngo ibiganiro nuvuga ngo ibiganiro byabi byahuje abakuru b'ibihugu byabi byahuje abana bakuru ba diplomasi n'aba ngaba ko Kinshasa yoherezaga baremwe ba Wagner boherezaga Kinshasa yoherezaga ahise bajya bigira zero nyina bageze nka nkimbura mukoro tu ibiganiro bibera hariya no gutumwanya ibibazo bibera mu burasirazuba bwa Kongo biraterwa n'u Rwanda. Uyu nguye ari mu nteko ishinga amategeko nimwumva iki gihugu uburyo cyaruzwe giherewe mu mizi abantu mu nchinja amaranga mutima kuri inshuro ndumva nanabiyama kuko ibintu biragaragara none se ubutubyite gute ariko hari aba papa mujye mumbwira ati rero tuyugabanye amaranga mutima hano hantu mbivuge gute nawe muze kumbwira uko umuntu yabivuga. Urwego nkuru rwaje ruhagararira igihugu aya meza bahuriyeho erari igihugu birenga bitanu Region de Grand Lac birenga bitanu avuyemo muri bya bihugu bitanu tuza gatoki kindi gihugu umudiplomate waje ahagararira icyo gihugu amushinje ko imyambaro yamba ari imyibano ari yo bibiye mu kindi gihugu. Donc niho uvuga ngo turi kumwe n'igisambo muri icyo cyumba cyangwa turi kumwe n'umwana wavuye mu bisambo uri kwishushanya hano very clear wewe wabyita ute nyine wabivuga ute. Uyi ni intumwa ni umuntu wize baba barize bafite ama PhD muri ibi bintu barimo nyine aho nkubwira ngo abaturage bamwe na bamwe noti bose bamwe na bamwe nge mbona barayobye kariyeri wenda bagize amahirwe bariga ariko bayobye amakariyeri ntese iyo tubona bari abasirikare bari kwifotozanya imbunda bamudaringa nkuriya muntu mbwira ko abatarayobye umwanya arimo uriya aba yakagiye kugaragaza ubwiza bw'imyenda aho gufasha gukorana mu kumudaringa n'imbunda n'utuntu twutuye gutera mu twumva ko atanumva ngo barashe hariya yamenya aho waduye ari nibi ntabyo yamenya ni ndangare nyine babirangariye muri buriya buryo. Anyways rero abari mu nama by'umwihariko intumwa z'u Rwanda bavuze yuko kuba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ibone yuko nta gisubizo kizava mu biganiro bya Rwanda na Nairobi bigaragaza yuko nta bushake iki gihugu kiri gushyira mu gushaka umuti. Amashusho yashyizwe hanze na televiziyo ya NTV yo muri Uganda rwose arimwe arabigaragaza neza. Matanda aragira ati amakimbirane yo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo areba ibihugu bibiri aho kimwe ari igishotoranyi aricyo gihugu Rwanda natunga urutoke nikomanga mu gatuza. Aragaragaza senateri Uwizeyimana Evode
ntago yigeze yishimira rwose intumwa za Republika ya Demokarasi ya Kongo kandi Vode nawe murabizi ko ntago aragafuka imvugo rimwe ntago avugirwa mutu ntago akomeza kumutunga gatoki gatatu ngo iyo nama muri mikomeze niko niko agaragara nawe ni umuntu nawe udakunda kuvugirwa mu rwose intumwa za Republika ya Demokarasi ya Kongo zageze naho zivuga yuko ibyo umuntu usiko yatangaje kuri M23 ko M23 ifite intwaro nyinshi atari byo umuntu bari bitabiriye yasubiye bitabiriye no nama yasubije ko izo ntwaro zigurwa na leta ya Kongo ikazi imitwe yitwaje intwaro irimo na M23 hano urumva bari batangiye kunyuranya namo nyine nkuko bisanzwe n'ubundi ntagashya bari bakoze ariko mu byukuri député Kabanda wabwiye senateur Uwizeyimana Evode yuko ikote yambaye yaguze mu bya gaciro yibwe muri Kongo byahise bitangira gukurura impaka muri kiriya cyumba ku buryo bigaragara ntabwo Evode yishimye kandi sinzi ko hano hari ukuntu umuntu arenganya umuntu ngo yageze amahane nanjye ndigiyewe sinzi ko byanagorana rwose so ni Kongo rero igomeje kudukorera ibyidukorera kuri ariko ni Kongo tutenda wa mugani guhunga cyangwa kwimukira tekniki bisigaye ni ukumenya ngo turabana n'icyo kibazo mu buhe buryo so anyways aya makuru yo mu karere kuyavuga ni biba bigoye ubwo ngira ngo ngayo nguko ntabwo turaza gutinda rero ubwo turategereza kureba uko gahunda zimeze Boniface Kabanda matanda rwose ja aba papa bakuru rwose ariko iminkanyari yatangiye kuza uburone barashaje niba abagabo bibikwerere twakabaye twizereramo ariko pe uramureba ibitekerezo ukavuga ati nitubigenderaho turaganisha yesi yacu na Afrika muri rusange ukabona ni hafi ya nawe so anyways reka nshyire akadomo ku isesengura makuru ryacu ry'iki gitondo ubwo andi makuru araza kuza mu masaha ari imbere mabwire ngo blessings over blessing imana iduhana umugisha n'amafaranga impagarike n'ubugingo n'ubuzima bwiza burimo